Imba basi zawe mana ninyishi cyane sire tukenge bwacu turatsinzwe tuvuga iki manuri nyemba basi doru kono wababashwe n'amafuti umwa na umuntu wishiraho ibyahabye wowe utaracumuye imbabazi zawe mana ni nyinshi cyane zirenze ubwenge bwacu turatsinzwe tuvuga iki manuri nyembabasi doru kuno wababashwe n'amafuti umwana w'umuntu wishiraho ibyahabye washoboraga kutabyitaho by'umunyabyaha narimbuka nta nicyo byari kugutwara cyangwa se kuhungabane ariko shimwa Ugushikamije umuti azaba
Amen. Amen. Rero turirimbe twatuzumva. Yego. Muri twishingikirize ni twizera Imana. Nituzira tunyeganyezwa. Niko ni jambo ry'Imana rivuga muri Zaburi ngo abiringiye ngo uwiteka ngo bameze musozi Sion. Utabasha kunyeganyizwa. Haleluya. Utanyeganyizwa. Ibibazo byaza wowe ukaguma ukomeye abandi bakaba ese kute wewe ntiwabona ibyabaye kubereka ibyiringiro byaho biri ntibishobora kunyeganyizwa. Haleluya. Biri ku Mana. Nimba hari umubiri muri isi washize ibyiringiro ku Mana. Ubunye ndi mu nyenga gusa umuneza kubera ibyiringiro uhora bishize. Sinkigenda n'ubwoba ubuzima bwaje narafashe ndavuga ngo Mana we ndabuguhaye ubuyobore. Ibyiringiro byanje niwe mbishize nuko nabwiye Imana. None ubunye nsigaye ndi mu buzima ngatangara. Hose ibibazo umva ndizeye. Imana yo mu ijuru. Haleluya, haleluya. Abo turi kumwe hano abazotwumva bose mufate ibyiringiro byanyu mubishyire ku Mana. Imana muri ubuzima busobanuye. Reka tugasubire mu gato. Murusaku no guhorera kwa masi gutigita kwi si yacu dutuyemo amahema y'izuba byose azabera ubuturo bw'iteka. Oh,
meza kuko imana yo nyine gusa yo nyine ntayo ntabwo kugira amagambo meza haleluya haleluya niwe ufite amagambo meza amagambo meza ukuye imana gusa imana iyivuze ijambo rimwe izariza rije guhumuriza ubugingo bwawe umuntu ashobora kugira ijambo rikakubabaza ariko imana ntago ashobora kugira ijambo rya kubabaza ahubwo igihe cyose kugira ijambo rigukomeza cyagi wacitse intege udafite ibyiringiro imana iziza ikakwegera ikakubwira ijambo ryiza rihumuriza umutima wawe kongera kandi ugasubizwamo imbaraga haleluya ushoboye byose kuko imigambi yawe ari myiza kuri twe zahora nk'isunga ushoboye Hallelujah, hallelujah. Zahora mwisunga. Shoboye byose. Kuko. Ay, hallelujah. Rimwe izina ryo
mucunguzi Yesu n'izina riryoshye riruhure ndoshye rikamara imibabaro yose n'izina riryoshye riruhure ndoshye rikamara imibabaro yose nimwumve nimwumve ba izi izina oh izina izina ryo ucunguzi ucunguzi Yesu nizina nizina ri riruhura riruhuri rikamara rikamara imibabaro yose nimwumve nimwumve mba iby'izina rimwe hari idini ry'umwami wacu mucunguzi n'izina n'izina riruhura riruhure rikamara rikamara imibabaro Ibyizina hari ibyizina usibye izina ry'umwami wacu Yesu n'izina riryoshye hari ibyizina riryoshye nk'iry'umwami wacu Yesu Kristo muzumve neza haleluya haleluya rikamara kamara nizina nizina riruhura indushi abarushe n'abaremereye mwese nimusange uwo mwami arabaruhura n'ukuri mibabaro nizina nizina ri nokuri nokuri Yesu we ikamara nizina nizina ri Oh,
Safari ni
Come here.